Reba umunsi wose ugushiriyeho uri mu mazi. Erega kuguma mu mazi cyane siko gucya. Winca intege, uyu mwaka dutangiye ngomba gusa neza byanze bikunze. Reka njye gusuhuza umuturanyi, nanamwifuriza umwaka mushya. Imana imfashe nsanga ariyo hubwo. Gikeri, ko mudusuye kare se, ni amahoro? Ni amahoro rwose, nagira ngo nze kubifuriza umwaka mushya. Hari hashize igihe twaraburanye pe, nizere ko mumeze neza. Tumeze neza rwose, umwaka ndabona tuwutangiye neza. Igihe twahagarariye hano ra, reka dushaka agatebe twicare, utazanavuga ngo kwa Rusake bakira abashyitsi nabi. Umva yewe, zanira Gikera agatebe yicare, dore yahagaze umwanya munini. Agatebe rwose ndaje nkazane mugabo mwiza, Gikera arisanga iwacu. Ariko Gikeri, ko wakomeje kunyitegereza cyane ra? Nubwo naje hano kubifuriza umwaka mushya, ariko hari ikintu nashakaga kukubwira. Nshuti yanjye, ubigenza gute kugira ngo ugire umubiri ubengerana bigeze aha koko? Urabona ukuntu usa neza. Buriya se koko mfite umubiri ubengerana? Ufite umubiri mwiza cyane, naho uwanjye urahanda. Ni ukuri nanjye uyu mwaka ndashaka kugira umubiri usa neza, ubengerana nk'uwawe. Uzi ko na Nyirantashya ahora ambwira ngo kuguma mu mazi cyane siko gucya? Njyewe ndashaka gusa neza pe. Ariko Gikeri ko yatinze ra? Uzi ko ngiye guhisha ataraza? Nizere ko uba agiye kuza kuko yatinze cyane. Reka njye kwakira Gikeri atagira ngo twamurangaranye. Gikeri, nta kubeshya, sinari nzi ko uruhu rwawe rugutera ipfunwe pe. Muryoherwe. Urakoze cyane. Njyewe ni ukuri birantunguye kumva ko utishimiye uruhu rwawe pe. Gusa njye mbona uruhu rwawe ntacyo rugutwaye, ni ukuri. Ariko niba ushaka kumenya uko mbigenza kugira ngo uruhu rwanjye ruke, nta kibazo nabikubwira. Gusa ntibyoroshye. Buri gitondo umugore wanjye ashyira isafuriya ku ziko, akayuzuza amavuta, agacanira, yamara gucamuka. Wivunika, nabyumvise, ngiye kugenda nkora ibyo umbwiye, ubundi nanjye nse neza. Komeza untega amatwi, ntago ndangije kukubwira Gikeri we. Oya, ntugire ikibazo, nabyumvise uko bikorwa. Ahubwo urakoze cyane. Mbega ukuntu nari naracitswe we! Kumva ibanga ni ririya. Ariko buriya iyo Gikera atega amatwi yari kuba iki koko? Nyirangro, nyirangro. Gro, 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 gro. Umva rero mugore mwiza, inshuti yanjye Rusake inyunguye ubwenge buhambaye. Uzi ukuntu afite umubiri ubengerana? Ibanga rye namaze kurimenya. Kuva ubu nanjye umubiri wanjye ugiye kubengerana nk'uwe. Umva rero ukuntu bigiye kugenda, cana umuriro, ubundi ushyira isafuriya ku ziko, usukemo amavuta wuzuze. Umuriro se kucanye n'ubundi? Reka nze mbikore. Nubirangiza byose umbwire. Gikeri mugabo mwiza, ngwino urebe amavuta yacamutse nk'uko ubishaka. Mugore mwiza rero, nshyira muri aya mavuta vuba na bwangu. Urashaka kumbwira ko nagushyira muri aya mavuta ukabaha? Humura yewe, ntacyo mba. Ndashaka ko aya magaragamba mvaho, ngasigarana uruhu rwiza rubengerana rw'imbere. Ubundi se urinda witwika wakigumiye uko Imana yakuremye? Nakubwiye kenshi ko uru ruhu runtera ikimwaro. Kora ibyo ndimo kukubwira vuba na bwangu cyangwa umvira aha. Urumva neza? Ibyo bintu sindi bubikore rwose. Ubu se umugore wanjye yanze kumfasha, azi ko njyewe binaniye. Nyirangro! Ntabara ndapfuye! Reka njye guhamagara abaturanyi baze badutabare. Murakoze kuntabara. Nari mfuye nziza inama mbi za Rusake. Ndabashimiye cyane ni ukuri. Bavandimwe, mwumve uko byagenze. Mu gitondo nari ndimo nganira na Gikeri, ariko nkabona aranyitegereza cyane. Nuko ambwira ko arimo kureba uruhu rwanjye rwiza, avuga ko nawe urwe ashaka ko rucya rukamera nk'urwanjye. Nahise mubwira ko buri gitondo umugore wanjye acamutse amavuta mu isafuriya nini cyane. Nkimara kuvuga ibyo, Gikeri yahise anca mu ijambo. Ubundi se mu by'ukuri ubigenza gute kugira ngo uruhu rwawe ruse neza? Iyo rero amavuta amaze gucamuka, umugore wanjye arayareka agahora ubundi akayasiga. Nkajya ku kazuba bigatuma uruhu rwanjye ruba rwiza. Gikeri, ntiwumva ko wazize kudatega amatwi. Ubutaha ujye utega amatwi wumve icyo umuntu ashaka kukubwira. Noneho ndabyumvise. Rusake, ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima. Nizere ko uyu mwaka twongera tukabana neza nk'uko twahoze tubana.